Papa Francis. Ubuzima bwa Papa Francis. Papa Francis yari umushumba wa Kiliziya Gatolika wamenyekanye kubera urukundo rwe, ubupfura bwe n'ukuntu yageze ku mutima wa benshi. Reka dutangire tureba ubuzima bwe kuva mu buto bwe kugeza ku munsi wa nyuma, ndetse tunasuzuma ibikorwa by'indashyikirwa yakoze abandi bapapa batigeze bakora. Iki kiganiro kigizwe n'ibice birindwi. Igice cya mbere turareba uko yavutse ndetse n'ubuto bwe. Papa Francis amazina ye y'ukuri ni George Mario Bergoglio. Yavutse ku itariki 17 Ukuboza mu 1936. Papa Francis akaba yaravugiye mu mujyi wa Buenos muri Argentine. Papa Francis yari imfura mu muryango w'abana batanu. Se yari umukozi wo mu ruganda ukomoka mu Butaliyani, naho nyina yari umubyeyi wita ku rugo. Kuva Papa Francis mu buto bwe yari umwana wicisha bugufi, ukunda gusenga ndetse wiyumvagamo umutima wo gufasha abandi. Igice cya kabiri cy'iki kiganiro tugiye kurebera hamwe uko Papa Francis yakuze ndetse n'uko yatangiye umurimo w'umuhamagaro. Papa Francis yize ibijyanye n'ubugenge, aho nimvuga ubugenge uhita wumva chemistry, kandi yakoraga nk'umukozi wo mu ruganda rw'amavuta. Ariko nyuma yaje gutekereza ubuzima bwe neza, yiyemeza gukurikira umuhamagaro w'Imana. Nuko Papa Francis yaje kujya kwiga muri seminari ya Society of Jesus muri Aberystwyth. Mu mwaka w'1969 Papa Francis yahawe ubusaserdoti kuva ubwo yatangiye kuzamuka mu nzego z'ubuyobozi muri Kiliziya Gatolika. Iki kiganiro turareba igice cya gatatu. Igice cya gatatu tugiye kurebera hamwe inzira y'ubuzima bwe bwo gukurikira Imana ndetse kwiyegurira Imana. Papa Francis yabaye umuyobozi wa seminari, aba umwarimu w'iyobokamana, aba n'umuyobozi mukuru w'abaziwete muri Argentine. Mu mwaka w'1992 yagizwe musenyeri, nyuma aza kugirwa abepiskopi muri Buenos mu 1998. Papa Francis yakoze akazi gakomeye ko gufasha abakene, abatagira kivurira ndetse n'abataye icyizere. Papa Francis yari azwiho ikintu cyihariye, aricyo cyo gutwara imodoka ya bisi, kwikorera ibiryo byo gufasha abakene abijyana mu mihanda, afasha abana babaga mu mihanda. Mu mwaka w'2001 Papa Francis yagizwe karidinali na Papa Yohani Pawulo wa II. Iki kiganiro reka dukomereze ku gice cyacyo cya kane, uko Papa Francis yatorewe kuba Papa. Nyuma y'uko Papa Benedicto wa 16 yeguye mu mwaka wa 2013, amatora yabaye tariki ya 13 Werurwe 2013, nuko George Mario Bergoglio ariwe Papa Francis atorerwa kuba Papa. Niwe Papa wa mbere ukomoka muri Amerika y'Epfo, ndetse ni n'uwa mbere uturuka mu itsinda ry'abayezuwete. Papa Francis yahisemo izina rya Francis, ariko ku nshuro ye ya mbere iryo zina rikoreshejwe kuba Papa. Kubera gutangira umutagatifu, iryo zina yarihisemo kubera gutangarira umutagatifu Francisco Assisi, uzwiho urukundo n'ubukene. Iki kiganiro kadukomereze ku gice cya gatanu, ubuyobozi bwe nka Papa. Tugiye kurebera hamwe uburyo Papa Francis yayoboye ndetse n'uko yitwaye igihe yari Papa atari yava mu buzima. Papa Francis yazanye impinduka nyinshi muri Kiliziya. Yashize imbere uburenganzira bwa muntu no gufasha abakene. Yaharaniraga amahoro n'ubworoherane mu myemerere. Ndetse Papa Francis yemeye gutega amatwi abatinganyi n'abasambanyi batandukanye. Avuga ko Kiliziya ikwiye kubahira bose ndetse ikwiye no kubakira. Icyo kintu Papa Francis ndakeka ari impindura yazanye muri Kiliziya, kuko ubusanzwe Kiliziya ntabwo yigeze yemera abatinganyi, ariko Papa Francis yashizeho agashya ndetse akora n'ikintu gitangaje. Yaranzwe n'udusha, mbese muri make nk'utw'umuyobozi tuzi nka Donald Trump. Ndetse Papa Francis yahakurikiye ikibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina muri Kiliziya. Arongera yahanganye na ruswa, ubusumbane no kurengera ibidukikije. Ndetse Papa Francis akunda kubana n'abantu bisanzwe, agenda mu modoka zisanzwe aho gutwara izihenze. Iki kiganiro dukomereze ku gice cya gatandatu. Tugiye kurebera hamwe uko Papa yaje gutanga ndetse n'uko yapfuye. Ibi nimbivuga muhite mwibuka ku itariki ya 21 Mata mu mwaka wa 2025.
ubwo ndavuga ni umunsi Papa Francis yatabarutseho cyangwa se yitabye Imana agatanga akaba agiye gusimburwa mu minsi iri imbere. Nubwo Papa Francis yari amaze imyaka myinshi arwaye, yigeze gukurwaho igice cy'uruhago, birumvikana ko bamubaze, ndetse Papa Francis yakomeje akazi ke n'ubushakashatsi bwinshi. Ndetse nyamara mu mwaka wa 2025 tariki ya 10 Mata nibwo byamenyekanye cyane ko arwaye, nuko aza kwitaba Imana nyuma y'iminsi 10. Papa Francis yatabarutse afite imyaka 88, asize umurage ukomeye w'urukundo, ubumuntu, impinduka za Kiliziya zishingiye ku bumuntu n'ubwiyunge. Ndetse Papa Francis turarebera hamwe igice cye cya 7. Iki gice cy'ikiganiro cya 7, muri iki kiganiro twabakoreye kuri Papa Francis, tugiye kurebera hamwe ibigwi bye ndetse n'umurage yasize. Papa Francis yasize amateka nk'umuntu wafunguriye Kiliziya bose nta vangura, kuko yemereye abatinganyi ngo bakirwe muri Kiliziya Gatolika nk'abandi bayoboke b'Imana basanzwe. Papa Francis niwe wa mbere wagize uruhare mu kwimakaza impinduka mu mibanire y'abantu muri Kiliziya. Ndetse Papa Francis yarongeye yandika inyandiko zinyuranye nka Laudato Si ku bidukikije, arongera yandika indi yitwa Fratelli Tutti ku bumwe n'urukundo. Papa Francis yashyize imbere umucyo w'ubusabane, atanga urugero rw'ubuyobozi wicisha bugufi, aho birumvikana neza cyane. Papa Francis yajyaga yicisha bugufi kuko yemeraga kuganira, agakunda abakene, nk'uko mwabyumvishe ko yanyuraga mu mihanda afasha abakene bose. Ngayo nguko rero ubuzima bwa Papa Francis nizihe nyigisho wakuyemo? Ese Papa Francis yaba agikora ku mutima wawe kugeza na n'ubu? Mutwihere igitekerezo muri komenti, unadukurikire kuri YouTube kugira ngo utazongera gucikanwa n'ibindi biganiro tuzajya tubagezaho. Turabashimiye, mukomeze kwitwara neza kuko ntawe umenya umunsi we. Nk'uko Papa Francis yatabarutse, nawe ntacyo umurusha kuba ukiriho. Ugomba kwitwara neza kuko ntabwo tuzi isaha n'igihe. Ni byiza ko yapfuye akorera Imana, basi nawe korera Imana, utabaruka ukorera Imana. Turabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Imana ibarinde.